Salama daddy. Sota imeze bite se? Sha ni fresh. Ako se wakintu ko mbona wanditse amenyo no muri iyi minsi bimeze bite? Aha, sha byore ayamenye se ashaka kuyashinyikisha n'iyi minsi. Waba ugize ngo noneho ndabona mu gito cyerekezemo ikintu wagira ni icyasaya cy'inzovu banyujijemo. Sha byihorere, iki cyasa cyihorere. Iyi minsi nayo barabaye danger. Ariko se man, ubundi ibi ni ibiki? Ibi ni iby'abarara nkawe kabera kubonye. Aha. Inshinga zingahe uhita utaha? Urumva? Aho bita amageragere niho bakugeza. Reka reka. Gatuza uba wagasohoye. Sha hano hano kano gatoza urabona ko atagera. Reba ariko ukuntu Ariko muri iyi minsi usigaye urya n'inyama. Usigaye urya n'inyama wajya. Kiboke. Noneho uri no kwa kintu. Ariko wanditse ko wagira ngo ni inkoni ya Mubuto. Ariko nawe urwo ushaka kunuka. Ntabwo urimo ndagutuka amazi. Ariko abantu b'iki gihe musigaye mwarabaye. Mukaba muhora n'umuntu yarahaze mukamwita Nazi ngo kuri inshuti yanjye twapfa iki koko? Sha daddy. Azavuga nabi ariko. Mwana. Aha. Hari icyana nabonye cyiza. Ariko icyo cyana ndagikunda, umva naragipofotse bya Byo danger. kugishitura se? Sha narebe niba ubishaka tugenda, ariko nawe ntushiduke. Umva rero wakintu. Ugende gake. Y'ibintu ndagukorera. Niba gifite isosi turakigira isa wa kintu. Sawa wa Urumva kintu. se? Noneho twe dukomeze. Sawa, tugende gusa ntushiduke. Ugomba kumuhamagara man. Reka muhamagare ariko Muhamagare mwana. gira vavo. Reka muhamagare. Nta n'isoni man. Allo Kelly, bimeze bite? None hano hakaba ko ari umujama uri gushaka ngo muvugane. Muzane hano. Kelly ya chérie. Egera hano njye nshaka ko tuvugana. Nshaka ko tuvugana rwose. Niyo niga imbwiye ngo nyiherekeze ije kureba umukobwa none ngo ni wowe man. Ntabwo bishoboka kugera hano rwose, ugera hano. Sawa sawa. Rekaze rekaze. Sawa. Rekaze. Isaha imwe yonyine. Rekaze none urebe. Ahubwo njye reka nkubwire. Sibyo? Shyira telefone yawe. Mpereza ahubwo na telefone yanjye umva nkubwire. Njyewe burya nta nubwo niba munaziranye turabireba. Umva nanjye attention. Kumufata umunigo urumva ubundi mwahuriye he? Ariko mwana. Ariko ubundi Man, kandi umunsi umwe wowe muntu ariko wowe umunsi umwe tworoshye ibintu si tumutegereze. tworoshye Ngo reba ibintu. nk'ubu warunyishe. Ubwo se unyishe atara. Nakwicaza nyine ni gute njyewe ujya kunteretera umugore? Ako se man. Ubundi mumuguhaye gute ubundi kugira ngo Okay, mbone basi tuzi reka kuzunguza umunwa nk'ihene Ah, y'impeshyi. Tuza. Tuza nyine. nyine y'impeshyi zo niyigire munwa. Tuza nyine none se ko mbona wazunguje ibintu wakabije ibintu wagira ngo uri umurizo w'intama, tuza utari aha ngaha. Kandi wowe ntawe ufite. Njyewe se niba ariko nawe rwose urasetsa wa musore wanjye. Wowe icara aha ngaha. Mbivuge mu gifaransa se ubyumve? Shaye ko nta amashuri afite. Tiye titiye gira vuba vuba. Tiyete. Icara aha ngaha, gira vuba vuba. Twicare nawe cara. Mana. Reka tumutegereze. Tudatuma Reka tunarebana nawe ingoma. tumutegereze. Uranyibagiwe. Uyu mukobwa uyu mujama muramvuziranye. Aka kanya koko. Hanyuma se mwashakaga kumbwira iki ko numva mwampemeje? Ko mbona mwampemeje? Uyu muhungu rero yankishije impaka. Uyu muhungu yambwiye ko ajya kureba umukunzi we, urumva? Noneho nanjye aramuhamagara, amuhamagaye none nsanze ari wowe. Njye ntabwo namurekera, ntabwo bibaho. Ntabwo None se rata chérie dukiranure. Ntabwo ari njye ukunda. Umva rero nta magambo mfitanye namwe kuko musiko. Rana bodaboda mwagiye mwibaha basi. Ariko se be reba iyi rekasi. Ariko se boda Reba iyi boda. rekasi. Boda boda gute? Boda boda ntabwo arizo Okay, zitereta okay. chérie. Niba n'uyu nguyu, niba nanjye ni rekazi. Reba urabona yuko kari no mu bwoko bwa. Reba no menyo. Umva Reba no menyo. mbabwire. Reba. Ariko inkweto urayibona. Urayireba. Iyi nkweto wowe urayizi. Tuza wowe. Nice. Iyo nkweto wagira ngo ni iyo ku bwa Katwumvikane. Rwabugiri. Umva mbabwire ntiwaca imbwa yarya inzungu. Ubwo se nawe. Umva sha, mva nkubwira nawe. We tuzanahora n'ahandi Mwana hantu usore wewe. ukuntu umunyandura ishati man. Mpande zishati Mwana nicyo ni cyangwa ikibazo. amafaranga kigura. Wagira ngo nicyo Basi cyari umupira wowe urawuzi. Wambonde we. Wagize ngo cyangwa uyu mupira bawugurira ina. Iki gisazi kandi nagusatura njyewe. Gisazi ni sasha. We kiranga isazi yumiye ku gikatsi. Wose ureba nk'iki. Genda reba nk'umugabo. Rega ndagukunda. Kuva ryari? Nangara udusore turi kukwitetesha mu mwanya. Ese Aya kutabana? natwe. Kada. Wayahawe nande? Nangara udusore turi kugenda tukwiteretesha, tukwikubitisha kuva ku kabuno ibiki n'ibiki. Amakuru arapfuye. Uwo wa mbere, uwo wanjye, siko bimeze? Uwanjye nzagutuje isi yose. Umva ngiye kuyikwihera, turabira biti byose. Ni ibyawe, iturize wowe gusa. Ngiye kugutuza muri Edeni, umva buri kimwe cyose uzogiye kukibona, siko bimeze? Kuki ujya undeba ariko? Kuki umubwira uriya ku ruhande? Ariko nawe ntukambeshye. Ntabwo nakubeshya. Mba kukubeshya napfa nkirimbukira nkamenya ko nigendera. Siko bimeze? Si uri uwanjye? Nkunda bingana iki? Nkunda bingana iki? Sinavuga ngo ngukunda nk'uko nkundana. None uramurengeje 100%. Humura tugiye kugenda twibyare hungu na kobwa. Siko bimeze? Nkaba ndi uwa kangahe mu buzima bwawe? Uri uwa mbere ni ukuri. Urabeshya. Uri uwa mbere. Kandi niwe ugiye umva. Turi hano hantu nakuzanye. Hano kuna ni heza. Tuzo, haratuze cyane. Ubu umukobwa w'abandi sha bari kuri ndi bipangu ubu ngubu none. Umukobwa njye urambonana n'umukobwa? Oya ndi kukubwira ariko umva ariko. Nta watigura. Umukobwa ahubwo twihute iwabo afite n'amafaranga witonde. Ariko ubundi ntabwo uri umusazi. Umva iwabo afite amafaranga. Iki kintu kandi gishobora kuba kivuye indera. Iwabo afite amafaranga mani tugende wenda tumutabaye wenda abana abiwabo ntabwo babura kutugura. Hanyuma ndeka akazi. Nese aka kazi kaguhemba 15 mu gihe baba bagiye kuguhereza mu magana waje tukagenda ukareba amafaranga. Banza wicare hasi mbanze ndebe ko uri umuntu muzima koko. Ndabona umeze nk'umusazi. Ngande urebe ko ntari musa ntabwo nakubeshya wa. Nabwo twihute dusanga byose.